umwuka wera yaravuze ngo umuntu ashimira uwamuhaye inka, undi agashimira uwamugabiye. Njyewe ndashimira umwami Yesu yarambabariye ndamuririmbira. Nimushime Uwiteka yuko ari mwiza, nimushime Uwiteka kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Nimushime Uwiteka abari iburasirazuba, abari iburengerazuba, abari amajyaruguru, amajyepfo, abari Asiya, Amerika, mushime Uwiteka. Haleluya, mushime Uwiteka. Umuntu wese ashima Uwiteka, wabashije kuramuka unesa amatwi ashima Uwiteka yuko ari mwiza. Rega hari imbabazi Imana yatugiriye tutari dukwiriye, hari imbabazi Imana yatugiriye umuntu wese atekereje imbabazi Imana yatugiriye yashima Imana. Utekereje ubuzima ubayeho, hari abatabubayeho, hari abatabufite. Oh haleluya, uburyo uhagaze hari ababyifuza. Nubwo warurira ngo uri umukene, nubwo warurita kuvuga ngo ndababaye, nubwo waruvuga ngo mfite agahinda, ariko reka nkubwire ngo shima Imana kuko Imana ari nziza. Shima Imana kuko Imana ari inyembabazi. Shima Imana kuko ari umuremyi wa byose. Shima Imana kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Urimo bomboni ari gushima Imana bango ndashima Imana ko yangaruyemo umwuka n'uwamanitse akaguru bamaze gushingamo imisumari, uwo bari kubaga iyo avuye arabango ndashima Imana. Reka dutangire dusenga Imana yo gahora ku ngoma, umwami w'abami. Uwiteka Mana y'Aburahamu na Isaka na Yakobo, niweho Mana yo kwizerwa no kwiringirwa, ise w'umwami wacu Yesu Kristo. Ndagushimye ko wabanye nanjye ndetse n'ubwoko bwawe umwaka wa 2025, tukaba dushingiriye 2026 turi bazima, nta wapfuye ngo asarurwe muri twe. Izina ryawe nirihimbazwe. Ndagushimye yuko uri Imana y'abazima, ukaba Imana y'abariho. Izina ryawe nirihimbazwe. Mwaka kanya turaguhamagaye ngo Mwuka Wera nuze ube kuri twe, kandi Mwuka Wera tugereho cyane. Ubwiza bwawe butugote, ineza yawe itumurikire. Dukeneye Umwuka Wera ngo atubere umujyanama n'umuyobozi muri byose, mu izina rya Yesu, amen. Haleluya. Shimye Imana yera yo mu ijuru, yo gahora ku ngoma, yaturinze 2025 byari bikomeye, ariko Imana yabanye natwe. Ndashima Imana ubwo nakoraga impanuka muri 2025 mu kwa 12, nabonaga bitoroshye, ariko shimye Imana ko nongeye guhagarara imbere ya kamera ndi muzima. Izina ry'Imana nirihabwa icyubahiro. Reka twihuse dusome ijambo ry'Imana, tuganire ku ijambo ry'Imana. Ndumva afite amagambo yo kubwira abantu bose batuye isi ko dukwiriye gushima. Muririmbyi yuzuye Umwuka Wera yaravuze ngo umuntu ashimira uwamuhaye inka, undi agashimira uwamugabiye. Njyewe ndashimira umwami Yesu yarambabariye ndamuririmbira. Niko muririmbyi yuzuye Umwuka Wera yavuze, aravanga umuntu ashimira uwamuhaye inka, undi agashimira uwamugabiye, ariko aravanga ndashimira umwami Yesu. Reka rero dusome ijambo ry'Imana
muri Zaburi, igitabo cya Zaburi 136. Titire y'amagambo ashaka ko tuganira uyu munsi navuga ngo wewe ukiriho shima Imana. Wewe ukiriho shima Imana. Nimba wumva uri muzima, ugihumeka umwuka w'abazima, utarapfuye, ukabona winjiye muri 2026, shima Imana. Shima Imana. Muririmbyi yararimbye ngo ninashukuru Bwana kwa wema wako, umenilinda mchana hata usiku. Haleluya. Ndashima ko Imana yandinze ikandinda ku manywa na nijoro, kuko hari ibimpiga, hari ibingenza, ariko Uwiteka Imana yabanye nanjye. Reka dusome Bibiliya ngo nimushime Uwiteka yuko ari mwiza, kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Haleluya. Nimushime Uwiteka yuko ari mwiza. Nimushime Uwiteka kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Nimushime Uwiteka abari iburasirazuba, abari iburengerazuba, abari amajyaruguru, amajyepfo, abari Asiya, Amerika. Mushime Uwiteka. Haleluya. Mushime Uwiteka. Umuntu wese ashima Uwiteka. Uwabashije kuramuka unesa amatwi ashima Uwiteka yuko ari mwiza. Uyu mwanditsi arandika aravuga ngo nimushime Uwiteka yuko ari mwiza. Haleluya. Haleluya. Nimushime Uwiteka yuko ari mwiza. Kabiri haranditse ngo nimushime Imana nyamana. Mushime Imana nyamana, kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Umurongo wa mbere arandika ngo nimushime Uwiteka yuko ari mwiza. Kabiri aravuze ngo nimushime Imana nyamana. Nimushime. Haleluya. Nimushime Imana nyamana. Yewe abatuye isi nimushime. Hemwe abanyarwanda nimushime. Nimushime Imana. Haleluya. Nimushime Imana. Nimushime Data kuko ari mwiza. Mushime Imana nyamana yuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Wavuga ko imbabazi z'Imana bwakwira bugacya. Imbabazi z'Imana wazirondora. Rega hari imbabazi Imana yatugiriye tutari dukwiriye. Hari imbabazi Imana yatugiriye umuntu wese atekereje imbabazi Imana yatugiriye yashima Imana. Utekereje ubuzima ubayeho, hari abatabubayeho, hari abatabufite. Oh haleluya. Uburyo uhagaze hari ababyifuza. Nubwo wari urangura umukene, nubwo wari utakuvuga ngo ndababaye, nubwo wari uvuga ngo mfite agahinda, ariko reka nkubwire ngo shima Imana kuko Imana ari nziza. Shima Imana kuko Imana ari inyembabazi. Shima Imana kuko ari umuremyi wa byose. Shima Imana kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Buriya nagiye mu bitaro, ariko ngenda ngiye kwiga. Nigiyeho byinshi cyane. Ngezeyo mbona umuntu ayiwe mwitegereje, mbona n'amashuka agaragara. Icyagaragaraga cyane yari bomboni na ogisijene yari muriho, ariko akavuga ngo ndashima Imana ko yangaruye mu mwuka.
urimo bomboni ari gushima Imana bango ndashima Imana ko yangaruyemo umwuka n'uwamanitse akaguru bamaze gushingamo imisumari uwo bari kubaga iyavuye arabango ndashima Imana ko yangaruye mu mwuka. Haleluya. Abatuye isi mushima Imana, shima Uwiteka yuko ari mwiza, shima Uwiteka mu bibaho byawe, mu busima bwawe, mu bupfakazi bwawe, mu bugumba bwawe. Ho shima Imana mu mibereho yawe, shima Imana mu bukire bwawe, shima Imana mu bukene bwawe, shima Imana wikoreye agataro, shima Imana uvuye guhinga, shima Imana uvuye gutera, shima Imana nimba uri umurobyi, shima Imana. Haleluya. Mwanditse arandika ngo mushima Imana nyamana yuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Haleluya. Imbabazi z'Imana zihoraho iteka ryose. Imbabazi zayo nizo zituma tudapfa, imbabazi zayo nizo zituma turamuka, imbabazi zayo nizo zituma, haleluya, tugirirwa ubuntu. Imbabazi zayo nizo zituma shingura akaguru, imbabazi zayo nizo zituma ngenda, imbabazi zayo nizo zituma duhagarara, imbabazi zayo nizo zituma ibinyabiziga bigenda mu muhanda, imbabazi zayo nizo zituma indege zurira ikirere zikagenda. Mwanditse arandika ngo nimushime Uwiteka yuko ari mwiza, mushime Uwiteka yuko ari mwiza. Haleluya. Mushime Uwiteka ko ari mwiza, nimushime ikora ibitangaza yonyine kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Haleluya. Mushime ikora ibitangaza yonyine, nta yindi ikora ibitangaza keretse yaremye ijuru n'isi. Waba uri umusiramu niyo ikora ibitangaza, waba uri umupantekote niyo ikora ibitangaza, waba uri umukatolika niyo ikora ibitangaza. Waba utazi naho basengera, waba utazi mu rusengero, niyo ikora ibitangaza. Nimushime ikora ibitangaza yonyine kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Mu kazi kawe, mu mibereho yawe, shima Uwiteka. Ukuriho kose, shima Uwiteka. Wewe Imana yaramukije, wewe Imana yahagiriye ubuntu bwo kugeza muri 2026. Reka nkubwire ngo shima Uwiteka. Haleluya. Shima Uwiteka, himbasa Imana, shima Uwiteka. Wewe ahuri zamura amaboko, aho zamura amaboko, upfukamye zamura amaboko, shima Uwiteka. Haleluya. Rambura amaboko, yihimbase, yicubahiro, yicubahiro. Vuga ngo icubahiro ni cy'Imana, vuga ngo icubahiro ni icy'Ishobora byose, vuga ngo icubahiro ni icya Data. Iramburira amaboko yewe urwaye, iramburira amaboko yewe uri muri sonde, iramburira amaboko yewe uri mu kagare, iramburira amaboko. Haleluya. Shima Imana, shima Imana, shima Imana kuko Uwiteka ari mwiza. Shima Imana kuko Imana imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Aho uri hose, waba utwaye imodoka, shima Imana. Waba utwaye indege, shima Imana. Waba uri guhinga, shima Imana kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Shima Imana mu bibaho byose, duhore dushima. Ubuzima urimo nibwo Imana yemeye, imibereho ufiteho uyu munsi niyo Imana yemeye, imyicarire yawe uyu munsi niyo Imana yemeye, imigendere yawe niyo Imana yemeye, imikorere yawe niyo Imana yemeye, imibereho yawe niyo Imana yemeye. Ukuri kose niko Imana ibishaka, uko niko Imana ishaka kubaho.
haleluya. Emera, haguruka, haguruka uri hose, itere hejuru, simbuka, itere hejuru, shima Imana yuko ikuzi, itere hejuru, shima yuko Imana ikubeshejeho, zamuka, yaba uri mu kiraro, ari urara, shima Imana kuba imvubu zitarakuriye, shima Imana kuba inzoka zitarakuriye, shima Imana. Kambabwira umunsi umwe urushishiri rwigeze rwanja mu gutwi, nkubita ugutwi umusaya urabyimba, menamo amazi kugira ngo numve kurwavamo, ariko wowe ntarwagiyemo, nta mbaraga se yagiyemo. Cyo ni icya mbere. Imana yaguhaye ibyo kurya, nitabiguhaye utabibonye umunsi, ejo uzabibona. Shima Imana ubuzima bwawe bwose, shima Imana imibereho yawe, shima Imana. Kadusenge. Uwiteka niwe wo gushimwa ibihe byose, niwe wo guhimbazwa no gupfukamirwa, mu izina rya Yesu wabambwe, amen.